Kurahiye nturi biruhanya kuri wowe nta kuruhanya ikindi nturi umuhanya ntukazamuke biruhanya njye nagutangira ubuhamya ko wewe disi twongeye gusuhuza inshuti z'abakunzi bacu cyane cyane by'umwihariko abantu badukurikira kuri Happy Family Rwanda. Uyu munsi tukaba twaje mu isoko rya Yaramba, ubwo ni mu murenge wa Nyankenke. Ni Nyankenke, yes, ndakeka ari Nyankenke. Uyu munsi rero twazanye n'umunyempano, sibyo tuve mu nzira ibinyabiziga bitatugeraho. Uyu munsi twazanye n'umunyempano wacu bamwita Boyfriend Patrick. Uyu munsi hari impano tumufitiye, uyu munsi twashaka kumugezaho, ariko by'umwihariko turi kumwe nawe hano kuri iri soko. Tugiye kubatembereza tugenda tubereka isoko. Harimo abantu benshi, iri soko ryateye imbere, rifite ibintu byinshi cyane. Murabona icyayi, iki cyayi ngo ni icya Murindi, giturutse hehera, giturutse kure cyane. Icyayi rero mubona munywa gituruka aha ngaha, murakibona ko ari cyiza cyane. Rero dukomeje tugiye kubereka umunyempano wacu, dukomeze tuganira nawe kandi tugenda tubereka ibyiza bitatse Yaramba yacu. Okay, twagiye nacyo. Tuhamagara umunyempano wacu Boyfriend Patrick, rero nawe yaza akabiyereka. Turi kumwe hano, tugiye kugenda dutembera isoko. Murabona ko ari isoko kuko turi mu marembo y'isoko, ntabwo twe twinjira mu isoko neza, ariko tugiye kwinjira mu isoko ryacu. The boyfriend wanyu namanza basuhuze, ababwira uko ameze, ababwire n'iki tugenze na muri Yaramba. Boyfriend Patrick nk'ibisanzwe utakora kamera reka baraca. Yes. Uyu munsi nyine mwanzanye muri Yaramba. Twakuzanye Yaramba. Se Yaramba uri kuyibona? Yaramba ndi kubona wagira ngo imeze neza. Tuve mu nzira tatugonga, Yaramba imeze neza cyane. Nawe rero bigaragara cyo ibintu biraza kugenda neza cyane. Bigaragara Yaramba imeze neza. Yaramba ufitemo abakunzi? Ntabwo naba mbizi kubera ko n'ubwa mbere muhanzanye. Yes, ubwo nibyo tugiye kureba. Okay, tugiye gukomeza tureba kuko nimba harimo abakunzi ba Boyfriend Patrick, byose muragenda mubibonera hano. Turi kumwe namwe 5 kuri 5, nta kubatenguha nako. Cameraman tugende. Sasa none urabona Yaramba yibonetse. Ase witeze iki muri Yaramba? Nitanze ko witeze iki muri Yaramba? Yaramba ni ibintu bidasanzwe kubera ko ndi kubona ari ahantu hashimishije, ari abantu. Yes. Mbese ubundi turacyari mu marembo y'isoko, ntabwo twe twinjira mu isoko nyirizina. Tugiye kugenda tugere mu isoko nyirizina. Then hari impano twaguteguriye, ibyo ngibyo bigiye kubera hano nyine. Dukomeza tugenda, cameraman turamusaba akomeza agenda imbere, agenda abereka n'abantu hano. Yarambirimo abantu benshi. Nkuko mubibona rero turakomeje, ibi ni isoko tugiye kubyinjiramo. Ndagira ngo mbibereke neza, kugira ngo isoko cameraman twamusaba akazana tukabereka isoko. Turagenda tugeramo neza tubereka isoko. Harimo abantu benshi. Yes. Abantu naho urababona, nta n'imwe Yaramba. N'ubwa mbere uhageze? N'ubwa mbere. Twitege rero ko hari n'iki, twitege ko turahasanga abakunzi bawe cyangwa abakunzi bawe bari kure cyane za Kigali. Ntabwo nanjye byizi. Cameraman tugende bigaragara cyo baraba bahari kandi cyane. Abakunzi barahari. Uraduteguye ko bahari? Nituburamo abakunzi. Aya ni amarembo y'isoko twari turimo, sibyo? Isoko nyirizina riri hano hirya, sibyo? Urabona aba ni abantu benshi cyane. Hano muri isoko haberamo ibintu byinshi cyane. Harimo ibintu byinshi cyane bitangaje. Tugiye kugenda tubibereka, twisura n'abakunzi ba Boyfriend Patrick. Ndi kumwe na cameraman wanjye hano, turagenda tubereka byose nta kintu na kimwe turigo. Boyfriend Patrick, ndabona abantu hari bakeya cyane bakuzi, bakeya cyane. Marembo y'isoko nariya isoko nziza, sibyo? Yes. Twakomeje nta kisoko baragenda bari abantu barahari. Afumbira abakunzi bawe ni bande? Boyfriend, noneho ndakeka isoko nyirizina, ubundi isoko nyirizina ngaho tubigeze. Ubu ngubu abakunzi dore abo bose aba ngabo ubona ni abantu bashobora kuba bagukurikira kuri TikTok ariko batarakumenya kuko ntabwo wari wabibwira. Hari ikintu wakora ngo ubibwire kugira ngo bamenye umuntu bari kumwe n'aka kanya? Oya, ntabwo nabonye babizi. Ntabwo bari babimenya. Hari ababizimo, ntabwo babizi. Urumva ngo ntabwo babizi. Gerageza ubibwire, sibyo? Nyine ni njyewe Boyfriend Patrick. Ndi umuhungu w'umuhanga, aho bahunga sinjya mpunganega impangu, mpangara murenze impinga sinjya mpunga muhahaga. Ni njye muhungu mwiza mwese umwere, nta bimwira, nta n'umwate wo kumwaza. Ndi umwami utari umwana, ni njye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu n'umwari wawe minwe.
kwitama yes okay none se twageze muri Yaramba kandi Yaramba ngo n'ubwambere ugezemo n'ubwambere kandi ndabizi hano Yaramba harimo abantu benshi harimo abajene harimo abamama harimo bakaka harimo bandi sigira aba bantu tugiye gusanga muri isoko kugira ngo koko barebe umuntu uje kubagana ni muntu gira ikintu babwira nyine kugira dukomeze tugenda tugera no mu isoko wasize unguturiye umutima ubu mu mutima harimo uruguma ndikumva naguha urugume ariko si nk'undi urugomo ikindi si ndi umugome ariko wowe warangomeye kuba umugore w'undi mugabo nari nzi kuzambera umugore ingutiya nakuguriraga zabaga ari zo muri Gabo Gambia mutanga umuhanda ndi maniga ngo njye kugotomera kayoga njye niguriraga yoga tingo naguturira amangati nizo gukigumura none reba iby'umuriro nagumaga mu rugo ndi kuguguna ikigori n'ubugarama nigari kuguguna ingurube ngo ntazabura uko mugurira ikigali twagiye Kigali koga kuri pisine none reba cyangwa okay muri abantu subo harimo abantu bakuzira umuntu wabuze uyu muhungu nato umuzi hehe muzi kuri TikTok bamwita nde ni Patrick ninde Tegera hano tubwire nta kibazo kirimo kutubwira tubwegera hano tubwire nta kibazo uganire nawe nyine umubaze nimba ari ubona ko agira ikintu akubwira mu by'umubona muratanga umuhanda kugira ngo atabagora ariko rero nkuko mubibona ndakeka isoko tugiye kurigeramo sibyo tumaje kubona abantu barenga nka batatu bazi Patrick batatu gusa manu wabonye nta kintu wari wakora ngo abantu bakubone sibyo nta kintu wari wakora tubwira abantu twabasuye hano ni Happy Family Rwanda mwadusanga kuri YouTube abantu bakeneye kwamamaza ibikoresho byabo baba bacuruzi ibintu byose mbese twebwe turamamaza tugasura abanyempano bagiye batandukanye aho bari hose yaba umukinnyi wa filime umuririmbyi abanyempano bagenda bakora ibintu bya gakondo harimo kubaza harimo n'ibindi byinshi cyane no kubumba abo bantu turabasura cyane okay rero twaje turi kumwe n'umuhungu Patrick uyu munsi twamwifashe twaje kumusurira isoko tumufitemo impano rero aba bantu Patrick ngo habakuzimo bakiri sibyo ngo ni bake bakuzi cyo kosa ni intambwe ndende wateye kuba waravuye muri za Burera ndakeka ukaba warageze muri Gicumbi sibyo ni intambwe ikomeye cyane wateye okay noneho dukomeza babajene cyane bagukurikiye ase muri abo bajene cyane harimo nk'ababa bafite impano yo kwigana Patrick cyangwa bafite indi impano isanzwe ufite impano nta kibazo aza twigaragaza nta kibazo impano iyo ari yose wumva ufite batwegera nta kibazo impano ufite ijwi cyane nyine ifite impano y'utuntu tugiye dutandukanye udukoryo ku igare rya nyayo barizane baduhe rugari abantu batuye ko nta undi wigeze ndamubona n'umushoferi mumukatire neza mufatire umuhungu neza cyane ahubwo mu muhanda mwijya hakurya yego sha tugiye dutandukanye oya ntabwo byakwaha ku muhanda yego sha sibyo turaje tugusura asigaye haba hari n'aba okay nkuko bisanzwe rero Patrick twaje hano ngo twasanze umukunzi wawe bagukurikirana arimo acuruza hano mitiyu turamusaba nyine yongera ijwi atwibwire asiga tubwiye nicyo agushakaho koko nimba gukurikirana atubwire byagukurikiranye ibikorwa byabona se nibihe sibyo kugira ngo nyine akubwire icyifuzo yaba afite kugira ngo ugire icyo umugezaho bose watwibwira nta kibazo tugakomeza nawe amazina yanjye nitwa Dushimimana Emmanuel nkaba ndi umwagenti uri umwagenti gusa nta kandi kazi ukora nta kandi okay uyu muhungu rero Patrick twaje inaha muri Yaramba aje kubasura by'umwihariko ariko nimba afite abakunzi ko kasanze afite abakunzi asura mwifuza iki nguyu muri kumwe hano icyo mwifuriza nuko yakomeza impano afite ndetse akamwifuriza ko yatera intambwe akakomeza akigira n'abandi basizi nko muri Siga Rwanda akabasha kwihuza nabo akazamura impano akagera ku byiza yifuza icyo mwifuriza okay icyo ngaho ntacyo icyo umwifuzaho arahari hano ni umusizi arabigendana abitwara mu mufuka ibisiga afite ntabwo abitwara mu mutwe ngo ni byinshi cyane
uramubwira gusigere nta kibazo dukomeze turi kujya mu isoko hano hepfo kugira ngo turabona n'ikirere kimeze ukuntu kugira ngo ducunguze uburyo umwete ndawuhamye icyo nkukundira buriya ntiwirarira nk'ababarara bamwe barara no mu mabara banywa ibibamba nk'abari imbarara bakabarara nk'abararara aheza hose ntihaba hawe hose habe hinji bibe nk'ihame ntugahume ukwiye ihumure kandi uhumura abantu bakugejejeho uyu muhungu ngo ni bande abantu bamugejejeho Family TV Happy Family TV Rwanda twagiye ntacyo dukomeze ndabashimiye cyane sawa urakoze cyane boyfriend rero ikiganiro ndakeka tugiye kugisoza kuko urabona isoko twarigezemo isoko ririmo akavuyo twagakomeje tugashyiraho kamera tukereka abantu ibyo tugiye gukora ariko isoko ririmo akavuyo kenshi cyane nk'uko ubibona isoko ni iringiri rero tugiye gusoza ikiganiro tubabwira ko boyfriend Patrick yari yasuye yaramba sibyo nimba hari ikindi kintu bafitiye ntabwo mbizi nimba turasoza ntabwo mbizi tugiye gusoza ikiganiro tujye mu byatuzanye kuko amasaha urabona arimo aragenda gusa hari ikintu washimira abo bantu bayaramba ntabwo nabura kubashimira egera reba muri kamera ikigaragara cyo batweretse urukundo birashimishije ntako bisa mbese birahebuje wasanze n'abafana rero kuba wasanze abafana boyfriend ndagira ngo mbwire abakunzi bacu banyarwandakazi mwe mudukurikiranye iki kiganiro nta handi muragisanga mwagisanga Bando TV mukakibona ibiganiro birahari ni byinshi cyane tugiye kujya tubazana ibiganiro byinshi cyane abanyempano batandukanye hari ababyinnyi hari abadanseri n'umuntu waba ufite indi mpano wese yatwandikira muri komenti tukaba twamusura aho yaba ari hose mu gihugu sibyo boyfriend rero dusoza ikiganiro kugira dukomeze abantu wababonye abantu nibesha si isoko rya yaramba ribonye ite ni isoko ryiza cyane wasanzemo iki se ku buryo wabwira umuntu atuzajya yaramba hari ibiryo nk'ibiki n'ibiki nabonye hari ubwoko bwose nta nzara iriyo mbese nta nzara iriyo ubwoko bwose bw'ibiryo burahari sawa ubwoko bw'ibiryo burahari abantu rero abanyarukira muri za burera iwanyu wajya babwa bakanyarukira no guhahira inaha ni hafi cyane ingendo zaratunganye kandi ni na heza cyane yarambaye ibonye sibyo imaze gutera imbere cyane nicyo wabonye kidasanzwe inaha udasanzwe ubona hano hano baratuje wabibonye ko batuje wabibwiwe n'iki ko batuje ubu bareba badusakuriza amaso yawe araguha baratuje sawa boyfriend hari naho bakubitana habaye iki mbonga kuriya wenda abantu baba bashungiye mu muhanda bakaba baragukugize wowe uri guteza ambutiyaje ariko urabona ko nyine bararezwe mbese turabashimira n'imfura basigire dusoza rero basigira ubupfura bwabo ahubwo ibi si ibihuha yemwe bahu warayahaho ndiyahura niniyahura mutahurura muhamaho mwivugire ngo ahambe bahamirije mu ruhame uyu muhungu ntayamaha nimumeha amameraha nanayihaho ndarahiye uyu muhungu nta mahano gusa nsa n'uwahawe ibihano abaheta muhora muhiga imihigo yo guhiga uyu muhungu muhoberane muti hobe hobe uhoraho mu muhe hareruya sinyishaka guhweza ndashaka guhwera yemwe bahu ibi mbabwira ndi kubabeshya da ntabwo dushoboye igira gatosha izuba baho izuba cyose cyane tugiye gusoza abasigire aho bamusanga bakomeje abantu babaye bagukurikiye kujya hari umuntu ushaka kubwira Patrick ikintu akimubwira ubu ngubu hari umusaba no kumusigira yamusigira tutarasoza ko mu kanya nidusoza nyine tuba tugiye muri hari umuntu waba ushaka ko amusigira cyangwa dusoze mwanyuze abanyarwanda ko batavuga Patrick aba bantu banyuzwe birashoboka bazanyurwa kuri YouTube by'umwihariko ko dusoze rero tuba twasuye yaramba umugo tugiye mu byatuzanye tuzajya tugenda tubereka ibindi biganiro bigiye bitandukanye umunsi ku munsi ntabwo birimo gukora kugira ngo YouTube yacu bayita Mbambe TV sibyo boyfriend wakamamaza n'ibikorwa byawe ndabizi nawe urakoze kugira ngo nyine YouTube yanjye yitwa Boyfriend TV Rwanda ubundi mukankurikirana ku mbuga zose zibaho nitwa Boyfriend Patrick ku mbuga zose zibaho imbuga zose
Twitter, Instagram zose. dusoza ikiganiro dusoza rero twashimiye aba banyarwanda badukurikiye by'umwihariko abanyarwanda bo muri Yaramba turabashimira cyane n'ahandi iwacu u Rwanda niyo turi n'ahandi iwacu tubashimiye tujye mu cyatuzanye kandi abantu basuze